bavuga ko wambaye ikirezi atamenya ko kera, ariko se ibyaba ari byo koko? Kirezi yagiye kuvoma atoragura isaro ry'ibisubizo, nuko arishyira mu isaho yari afite irimo imisagara n'imipfundikizo by'ikivomesha ajyanye ku mugezi. Mu nzira agenda yahuye n'umusaza ukuze ufite ikamba ry'ubukuru n'imvi nyinshi cyane. Nuko umusaza aramubaza ati, "Ko mbona uca mu maso, iso ninde?" Kirezi ati, "Idata yitwa Murindabigwi." Umusaza aramusubiza ati, "Uri umunyamugisha." Kirezi ni umukobwa mwiza ufite ubwiza kamerano, yarezwe neza kandi ateye neza, namubera umuranga. Sekuru we mbere y'uko atabara yamusigiye umutako ufite ibara ry'umweru ukoze mu ihembe ry'inzovu. Umunsi mpura nawe yarawambaye mu ijosi. Umva igitangaje, Kirezi yanejejwe n'urugendo yagiriye muri parike y'Akagera. Yambwiye ko umunyamaswa zose zo muri pariki akunda inzovu cyane, kandi ngo inzovu ikunda kugaruka mu nzozi no mu bitekerezo bye cyane. Izina ni ryo muntu uburetse gato. Kirezi yambara umutako mwiza ufite ibara ry'umweru mu ijosi yawuhawe na sekuru. Wambaye Kirezi ntamenya ko kera. Kirezi ntazi igisobanuro cy'izina rye, kandi sekuru yamusigiye impano isobanura Kirezi cyari cyo. Kirezi we, niwumva iyi nkuru wibuke ko naguhaye isezerano ryo kuzagusobanurira Kirezi icyo ari cyo. Kirezi ni umutako ufite ibara ry'umweru ukoze mu ihembe ry'inzovu, kandi n'ingamba y'intore igizwe n'abana bafite imyaka kuva kuri zeru urusoro mu nda kugera ku myaka itanu yitwa ingamba y'ibirezi mu itorero ry'umudugudu. Ibirezi bimara amezi icyenda mu mazi y'ubuzima, ubwo tuvuza ababyeyi gutwita, kuvuka no kurera. Abakuru n'abatoza, mutoza ishyaka ry'u Rwanda. Ningera imbere y'imbaga mu ruhame rw'indemyamihigo, abagore bazampindura, abagabo bivuge, ingamba zose zizahiga ibyo zigomba guhigura. Niba ushaka kumenya igisobanuro cy'ijambo Kirezi, isoma igitabo cy'Ikinyarwanda amashuri yisumbuye umwaka wa kane. Yendikaza di, kora zeri dededede. Ningera ku gasongero k'umunara w'ubuntu, nzabimfura juru.